baho babigisha indangagaciro z'umuco nyarwanda yego aha ngaho rero mugiye kumbwira zimwe mu ndangagaciro mu muco wa kinyarwanda muzi ineza ngaho mbwira indangagaciro uzi dusanga mu muco wacu wa kinyarwanda kubaha abakuruta uca bugufi kubaha abakuruta guca bugufi kwitonda ndetse no kubaha buri wese urakoze cyane inesa ati ni ukubaha no guca bugufi ndetse no kwitonda no kubaha abakuruta hanyuma gisa wowe indangagaciro uzi ni izihe nahubwira abantu badukurikiye bari kutureba kuri televiziyo kwitonda kubaha abantu bakuru kubaha abantu bose kwitonda kudasuzugura guca bugufi nizo uzi gusa gisa nizi azi hanyuma wowe witwa hikaruvini ruterana hanyuma ruterana hikaruvini kabanda tubwire ufite amazina menshi hanyuma tubwire kwitonda bivuga iki kwitonda bivuga kubaha guca bugufi kubaha abakuruta no kubaha inshingano z'ababyeyi kudasuzugura kubaha ababyeyi kubaha inshingano zabo n'ibindi byinshi hanyuma kwitonda bibafasha iki mu buzima bwanyu bwa buri munsi iyo muri kwiga mumbwire hi tubwire wowe ruterana kwitonda bibafasha iki iyo muri kwiga kwitonda bidufasha wenda nk'umwe mayi kutwigisha ushobora kumva ibyo kwigisha wajya mu bizamini ugatsinda mu bikorwa dukora bya buri gitondo hari ibikorwa bikangura abana kugira ngo batangire amasomo muri ibyo bikorwa cyane cyane niho tugenda dushyiramo twinjizamo buri munsi buri gitondo izo ndangagaciro nubanga mbere y'uko batangira amasomo abana bakigera ku ishuri kwa rya huriro ry'abana turabanza tukabashyushya hanyuma ukabibutsa indangagaciro iyo uri kubwira umwana ukuntu agiye kwitwara mu ishuri kugira ngo akurikire amasomo ni ukuvuga ngo umubwibutsa izo ndangagaciro